Ni ryari mu by'ukuri view ibarwa kuri YouTube? Burya buri uko ukanze ku ishusho cyangwa video runaka kuri YouTube, siko buri gihe view cyangwa irebwa bibaho cyangwa bibarwa. Hari ibigenderwaho kugira ngo view ibarwe. Icya mbere, umurebyi agomba gukanda ku ishusho agiye kureba. Hano kugira ngo YouTube itandukanye umurebyi wa nyawe ari w'umuntu ndetse na gahunda za mudasobwa zikoresha zisa n'izizi ubwenge, artificial intelligence, zishobora gukina video za YouTube. Icya kabiri kandi, amashusho cyangwa video yawe agomba kurebwa nibura mu gihe cy'amasegonda 30. Niyo haba habayeho gutaruka muri video, ariko nibura igihe cyose video yarebwe kikaba nibura kingana cyangwa se kirengeje amasegonda 30 yirebwa. Ese iyo umuntu cyangwa umurebyi umwe arebye video imwe inshuro nyinshi, view zose zirabarwa? Oya. Abahanga bemeza ko YouTube ishobora kubara hagati ya view 4 n'5 kuri video imwe ku muntu umwe mu gihe cy'amasaha 24, ubundi izindi nshuro zose wareba zikaba impfabusa. Gusa ariko nanone ngo nyuma y'amasaha 24 YouTube ishobora kongera kubara view. Ese view kuri video zihembwa na YouTube zibarwa ryari, gute? Iki gihe view ibarwa iyo umurebyi arebye ubutumwa bwamamaza nibura hagati y'amasegonda 11 na 30. Agomba kandi no kureba video nibura amasegonda 30, hakiyongeraho no gukanda ku butumwa bwamamaza, ad. Ese ni ukubera iki video yanjye irengeje views 301 view zayo zishobora guhagarara cyangwa zikagabanuka? Ibi ntibizagutungure kuko ari ibintu bisanzwe. Guhera kuri views 300 kuzamura, video yawe iba ishobora guhembwa na YouTube. Aha rero YouTube iba iri mu igenzura, ireba ko views zawe ari iza nyazo, atari gahunda za mudasobwa ziri kwikoresha. Aha niho ushobora kubona views zawe zihagarara ahantu hamwe, ari nako YouTube ihita ikuraho views zitari iza nyazo, nka views zikorwa n'umuntu umwe areba video imwe inshuro nyinshi. Aha niho ushobora kubona umubare wa views zawe ugabanutse. Gusa ibi ntibitinda, kuko ibintu byongera gusubira mu buryo mu gihe gito cyane gishoboka. Andi ma views nka video wasangije kuri Facebook nazo zirabarwa, gusa mu gihe wasangije link, mu gihe wayidownloadinga ukayauploadinga nawe kuri Facebook, iki gihe view ntizabarwa. Ikindi kandi ni uko mu gihe video yawe yamanuwe cyangwa se download, nabwo view irabarwa, kandi YouTube ibara ko video yarebwe yose 100%. Iyi YouTube channel yitwa Xmen. Kora subscribe, ibiganiro nk'ibi bidasanzwe bijye bihita bikugeraho ku buntu. Ubaye ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ikindi mwifuza ko twazabagezaho ubutaha, mwatwandikira muri comment. Mwari kumwe na Mr Buda. Imana ibahezagire.